ku badamu bipimishije inda kureba imibare y'igihugu 1.3% tubabona ko bafite ngubu, kandi ngubu bushobora gutuma umwana apfira mu nda. Dr. Komeye bose ni umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Byumba, nabyo bitaro byonyine tugira mu karere ka Gicumbi. Anakete yabajije ikibazo cya serivisi zivugwa mu mavuriro. Mu by'ukuri ikibazo cya serivisi ntabwo ko ari ikibazo kiri complexe, ndaza kubisobanura cyane cyane ko twebwe turi urwego rutanga serivisi. Urwego rutanga serivisi rero bitandukanye wenda n'ikigo runaka cyikorera kitafite aho gihura n'abaturage, ariko mu rwego rw'ubuzima byo ujye kureba ukuntu urwego rw'ubuzima rwagiye rutera imbere cyane cyane muri secteur ya mituweli. Couverture ya mituweli ukangurira abaturage kwivuza, wa muntu wajyaga mu Kinyarwanda wa mu marwara agakaza kwa muganga arembye cyane, ibyo bisa nkaho byagabanutse, abantu bagatangira kwivuza cyangwa bakaza no kwivuza bataranatangira kuremba. Nimba wenda mu byumweru 12 cyangwa amezi 3 twakira nk'abaturage mu 80, kuko nibo tugeze mu 45 ku bitaro bya Byumba, ubona buze mu karere kose. Bajya kureba ku rwego rw'igihugu umwaka urajya kuranya abantu bagiye kwa muganga ari 15,000, abantu n'abajya inshuro nyinshi, consultation zaba ari 10,000, kazigeranya no mu myaka 5 cyangwa 8 ishize ari nka 2,000,000. Nuko ko abantu kujya kwa muganga biriyongera, ariko ikintu tubona kiba mu rwego rw'ubuzima nuko natwe hari ahantu twagiye dukerera. Mu wenda muri Abanyarwanda murabizi ahantu twagiye dukerera mbere ni mu mikoreshereze y'ikoranabuhanga. Umuntu yazaga kwa muganga ukaba wicaye bakagusaba agafishi kanimero kawe bakajya gushaka ifishi, buriya irya ni iminota yo gutegereza, ifishi rimwe bakanayibura cyangwa agatumwanya ayishaka akamara iminota 20-30 akaguhereza ifishi akongera agashaka n'umuntu. So imikoreshereze y'ikoranabuhanga yatumye uko twakerewe kuyikoresha yaratumye na serivisi dutanga cyane cyane aho bivuza bataha byo bita OPD, outpatient care. Abaturage bacu sino mu bitaro bya Byumba cyangwa mu karere ka Gicumbi n'ahandi hose niko byari bimeze. Niyo mpamvu nyakubahwa Minisitiri w'Intebe yatanze oda yuko urwego rw'ubuzima dutangira gukoresha ikoranabuhanga. Ubu icyo gisa nkaho cyakemutse, ubu umuntu turi kumusuzumira dukoresheje computer. Icyiciro tuba tugiyemo uko n'abantu bifuza bataha dutangira guca amafishi, abarwayi bakivuza bakoresheje ikoranabuhanga, ku buryo nuza uvuga izina ryawe bagahita bakubona muri systeme, nta kindi kintu bisabye kujya gufata imiti, kujya gutanga amafaranga, batongera kugira ngo bajye kureba za mpapuro. Ariko ikindi kihari nanone ni ubuke bw'abaganga, ubuke bw'abaganga n'imihindagurikire n'urujya n'uruza rwabo. Serivisi zo kwa muganga cyangwa urwego rw'ubuzima ruracyadepanda, reka nkoresha iryo jambo, n'abaganga batari Abanyarwanda, kuko nimba 40% 50% ukoresha abantu batari Abanyarwanda, ejo bundi ashobora kwitaha iwabo. Ndabaha nk'urugero, mu kwezi kwa 11 k'uyu mwaka mu bitaro bya Byumba twatakaje abaganga 8, abaganga medical doctors, abaganga 8 mu baganga 20 uba ufite, iyo hasigaye 12 kujya kubasimbuza ntibyoroshye. Ntabwo kubona ku isoko kanya ari ikintu kiba cyoroshye kujya kubasimbuza, kandi niko n'abaturage nabo ubusabe bwabo bwiyongereye. Mu kwezi kwa 11 niho tugira malaria nyinshi, nubwo tutari mu gice cya malaria, nubwo tugira za consultation nyinshi. Icyo umuturage ntabwo aza kucyumva, biraza gusaba gushaka strategy runaka kugira ngo ibyo bibazo ube wabikemura. Ariko hari ibyo twagiye dukora kubera ko turi ikigo cya leta, kongeramo umukozi nabyo bitoroshye. Twagiye dukorana na RDB buri gitanga internship, murabizi, kugira ngo iduhereze nimba ari umwitangize finance akakora kuri case, kugira ngo cases zibe zaba nyinshi, aho kugira ngo hishyuze abantu 2 cyangwa 3 hishyuze abantu 5, nimba ari kuri reception ari abantu 2 cyangwa 3 hakira abantu 5, kugira ngo babe benshi no baze guteranira ku muganga. Mbese twakoranye na Minisiteri y'Ubuzima igenda isimbuza abo baganga. Ariko nkuko nyakubahwa yabivuze,
ntabwo turi habi ugereranyije n'abandi. Ugiye kureba raporo ya RDB ya RGB ako bapreciate ko abaturage bishimira serivisi zitangwa, twari abakabiri nyuma ya Burera umwaka washize. Uyu mwaka wa ntabwo ndayisoma neza. Icyo twishimira nuko abaturage bacu baratubwira cyangwa bakoresha izindi nzira, ubundi urubuga runaka baba barashyiriyeho, bakaba batubwira natwe tukaba twabikoraho kugira ngo tube izo serivisi twazigira nziza. Ndetse ubu twihaye n'umukoro wo gukoresha radiyo y'abaturage yitwa Radiyo Ishingiro, tujyaho umuyobozi mukuru w'ibitaro na visi meya ushinzwe imibereho myiza y'abaturage ko niwe uri mu nshingano zacu, n'umwe mu batitireri, kugira ngo twakire abaturage isaha yose batubwire ati nihe bigenda neza nihe bitagenda neza. Ko buriya kugira ngo urwego rutanga serivisi iyo ugiye kujya kuri defensive ukavuga uti biriya bintu simbyemera cyangwa funga umutwe, birangiza nawe nta kintu usura. Icy'ingenzi ni uko ujya kuri radiyo, tujyaho buri mezi 3 bakatubwira ati hariya ntabwo bigenda neza, hariya ntabwo bigenda neza. Urugero nabaha ko mu cyumweru gishize twari turi kuri Radiyo Ishingiro, hari serivisi bagiye batubwira ngo ntabwo zikora neza, serivisi z'amenyo. Kandi ugasanga ntabwo ariho dufite abaganga bakeya, dufite abaganga 3, umwe ashobora kuba yasigara, abandi 2 bakaba bajya muri pause. Aho bati mu masaha ya pause bose barigendera bakadufungirana, byagera saa 11. Ubwo rero uko ugenda utega amatwi abaturage ugaca bugufi, ibyo bituma wameliora serivisi, kuko serivisi ntabwo zigera zibijana ku ijana, ahubwo biba ari urugendo. Nababwira rero ko ntabwo turi habi, aho turi naho hari acyari ibibazo. Urugendo turi gukora mu gutega amatwi abaturage kugira ngo ibyo batugezaho tube twabikosora, ndetse dukoresheje n'iterambere n'urwego igihugu kigezemo, nk'uko nababwiye iterambere rya IT mu zindi segiteri ndetse n'urwego rw'ubuzima tuzadufite. Kubera iyi mpamvu gupima inda biri hasi mu karere ka Gicumbi ntabwo ari umwihariko wacu, ni ishusho y'igihugu cyose. N'ujya kureba mu byo bita DHS 2014-2015 ndetse n'imibare y'umwaka ushize mu rwego rw'igihugu, kwipimisha inda bwa mbere byari kuri 46, ku rwego rw'igihugu kwipimisha inshuro enye byari 36, ariko ntabwo twakadopta ngo tuvuge tuti ibi mibare iri hasi tuyemere. Niyo mpamvu twavuga ngo nabo n'ibikoresho byaba byiza. Arugeze kubaza se mu package ese ziratandukanye, niba kuri antena ya mbere ugerageje antena ya kane ziratandukanye, kuko iya mbere niho umuntu akimara gusama mu byumweru 12 bya mbere, amezi 3 ya mbere, babona ko dushyira muri kategori. Hari inda tuvuga ngo ziri kuri risk, hari izo tuvuga ngo ntabwo ziri kuri risk. Izo kuri risk ari ikigo nderabuzima bahita babohereza ku bitaro bya Byumba, bakaba babakorera ecography, bagasuzuma n'umuspecialiste cyangwa n'umumedecin generaliste, aho dushobora no kumugumana umudamu kugira ngo azanahabyarire. Kuri izo nda rero ya mbere, ya kabiri, ya gatatu na kane, umuntu ari kwipimisha muri ibyo bihembwe bigiye bitandukana, ariko harimo ibyiza byinshi ndetse akabamo n'ibyago ku muntu utabikoresheje. Urugero, ku badamu bipimishije inda kureba imibare y'igihugu 1.3% tubabona ko bafite ngurugu, kandi ngurugu ushobora gutuma umwana apfira mu nda. Nuba mu mudamu utabikoresheje ashobora kujya muri ba bandi bafite ibyo byago by'uko yaba afite vamburugu, tuvuga urugero ko nawe urabona mpuzabitsina, umwana akaba yazapfira mu nda. Harimo yuko tubarinda kuba bakanduza babo ubwandu bw'agakoko gatera sida, hari indwara zitwa za rubera, hari izitwa za toxo kandi tuyanduzwa na twa tunyamaswa tubana mu rugo, amapusi, izi njangwe, n'ububangu, ihene. Ari amahurunguru yazo yose aba arimo mikorobe yitwa toxoplasmose, ishobora kuba umudamu yanduye ajya kugira ngo ku mezi 6-8 yajya kwa muganga akavuga ati umwana ntabwo umutima uri gutera, kubera iki? Yanduye iyo ndwara. Ibyo rero ko tugenda umwana agenda akura mu nda, ariko tugenda dupima bikurikije n'igihe umuntu ageze. Rero ni ahantu dushyizemo imbaraga cyane, ndetse biri no mu bigo akarere ko twagombye kurenza 60%, biri hasi, turabyemera. Harimo imyumvire y'abaturage, bamwe badashaka kuza kwa muganga, bati nibayibona barabaruga, barayizinga. Ntabwo nshaka ko abaturage bayibona, nzayerekana yageze ku mezi 8. Ibyo biracyari imyumvire y'abaturage, dushaka gukora tubereka ibyiza bazakuramo mu gihe baba bipimishije inda, kandi ndibaza ko bizagenda bizamuka dukurikije naho turi kugenda tuva. Hari ikindi nakwamiye babajije, starting iri hejuru, gupima biri hasi. Mu by'ukuri akarere ka Gicumbi nubwo twari kuri 38
cyangwa 36.6 yavuze ntabwo twari habi nk'akarere ka Nyabihu bari kuri 50 na kangahe uburyo World Bank yari yafashe uturere turi hejuru cyane za Nyabihu Uburengerazuba kugira ngo bakore intervention zatuma bigabanuka muri package rero bari gufasha abajyanama b'ubuzima no gupimira ku musambi kugira ngo barebe uburebure ndetse bapimye n'ibiro umwana afite twebwe icyo twajyaga dukora n'utundi turere dusigaye nuko twabikoraga kabiri mu mwaka mu kwezi kwa 4 cyangwa mu kwa 5 ndetse no mu kwezi kwa 10 tuba twapima ibiro twohereza muri RBC ariko ubu ngubu bari kuduhugurira cya kigo cyitwa NCDP ndetse na UNICEF bari guhugura abajyanama b'ubuzima bacu kugira ngo batangire gupima umusambi ubwo nibamara gupima nibamara kwigishwa bakabyumva tuzatangira kubakurikirana kugira ngo natwe ese naho bizamuka tumenye no kumwigo wacu w'akarere kuko nawe umwigo w'akarere uyu mwaka twafasha kugira ngo bimanuke bigere hasi. Hari icyo Nyakwame yari yasubije CD n'izingahe ndetse naragisubije cya package ziri muri antenatal care n'ingaruka kutapimisha nuko ashobora kurwara cyangwa akaba yapfusha inda itarageza igihe cyo kuvuka.